ni agahinda kenshi kadasanzwe kamaze iminsi hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'iki n'abastari batuvuyemo uko ari babiri yanga utibagiwe na Ivan Bravan. Si byo gusa kandi kuko na mbere yaho hari habanje gutabaruka umubyeyi wa Medi mama we, murabizi uko Medi nyine afite afatiye runini imyidagaduro yo mu Rwanda kuko navuga yuko ariwe muhanzi munini uhari muri batatu ba mbere kabisa. Ntabwo naba nibeshye, niyo namushyira ku mwanya wa mbere, ntabwo naba nibeshye. Urumva rero nko kubura mama we ni ibintu bitoroshye, ugomba kugira impact kuri entertainment yo mu Rwanda. Nyuma yaho rero nibwo haje kwitaba Imana Bravan ndetse na Yanga. Izi ni inkuru zimaze iminsi zitrendinga, warazibonye zigenda zivugwa, abahanzi cyangwa se abastari bagiye batandukanye bakomeje kugenda babunamira abastari. Ikindi kandi babahanga indirimbo zitandukanye, bakora remix kugeza na n'ubu ngubu, niko bimeze. Agahinda karacyari kose. Ndagusuje rero we kuvuga neza nawe bitameze neza, wihangane, ni ikibazo cy'igihe, wowe biharira igihe bizagenda bikemuka gake gake. Rero kugeza ku ngubu byaje kugaragara yuko Ivan Bravan umubiri we ugiye kuba uzashyingurwa, gusa hari gahunda zagiye zitangwa ukuntu bizagenda bigenda mu gihe bagiye gushyingura cyangwa se ubwo bakirimo bamwumvira bibuka. Hashize iminsi nyine no kwa Yanga mu rugo hari ibitaramo bitandukanye, hari abastari benshi batandukanye, harimo Damani, harimo Best Junior Giti n'ubundi ni murumuna we arahora, Pastor Mutesi, Baroki Kimomo, abarimo nka Bahavu Janet ndetse na Freddy umugabo we, abarimo nka Austin, abarimo abastari bagiye batandukanye nka Manzi wakanyujijeho muri filime nyarwanda, nka DJ Diaro n'abandi bagiye batandukanye. Uyu mugabo yagiye yinspira cyangwa se abakunzi b'imyidagaduro yo mu Rwanda cyane cyane abastari. Rero mu matangazo yasohotse anyuze ku rubuga rwa Instagram rwa Ivan Bravan, nk'uko nyine yayikoreshaga bigaragara yuko nyine hari abo bari bafatanyije gukoresha uru rubuga rwiwe, batangaje yuko nyine bazajya kumusabira muri misi izabera hehe muri Kigali umunsi wo kuwa kabiri. Ikindi kandi hari gahunda zagiwe zitangwa zitandukanye, hazaba harimo abahanzi kumva indirimbo zitandukanye za Bravan z'abandi batandukanye n'abandi bagiye bari batandukanye. Harimo kandi abazagaragara harimo nka Bruce Inore n'ubundi wajyaga areberera ibikorwa byiwe nk'uko we yanabimbigeje yuko ngo igitaramo yateganyaga gukora muri BK Arena cyo kumurika alubumu ye niba nibuka neza yitwa Twaje, yuko azabikora nubwo Bravan atakiriho, ariko ngo Bruce Inore we azakora icyo twakwita kumurika alubumu kugira ngo nyine icyubahiro akwiriye azabimufasha kugira ngo abe yasohora iyo alubumu yiwe. Hazaba hari rero hazaba hari Korali Kingdom Fire, hazaba hari kandi abahanzi barimo nka Airways, hazaba hari ba Kevin Kade ba Dibu Mudu, hazaba hari abayobozi batandukanye n'abandi benshi cyane muzagenda mubabona bigiye bitandukanye, cyangwa se wajya no kuri Instagram ya Bravan ukareba itangazo ririho. Gusa hari n'irindi ritangazo ryashyizwe kuri Radio Rwanda. Ikindi kandi kuri nyine kuri page ya
Facebook ya Radio Rwanda. Hindi kandi banashyiraho ukuntu ushobora kuba wafasha umuryango wa Bravan mu iki gihe cyo kuba tubafata mu mugongo kubwo kubura umuvandimwe. Bravan batanze nimero ya Momo ushobora kuba washyiraho amafaranga cyangwa uko ushoboye mu gikorwa cy'urukundo cyo guherekeza cyangwa se gufata mu mugongo abasigaye, harimo nk'ababyeyi ba Bravan, abavandimwe we be, ababyara be nka bajire senori n'abandi bo mu muryango bagiye batandukanye. Byose bizakorwa ku wa kabiri nimugoroba muri Kigali. Hari kandi nyine ku bantu batatuye mu Rwanda bafite honoring ya World Remit, ushobora kohereza amafaranga kuri izo nimero bashyizeho. Ushobora kandi kuyohereza kuri World Remit, Western Union n'ubundi buryo bwose bushobora kugira gute kukorohera kugira ngo ube wakwitanga uko ushoboye. Niko rero bimeze kugeza kuri ubu ngubu. Ndavuga yuko inkuru zikomeje kuba akababaro, zikomeje kugenda biba ibindi bindi, bagenda bavuga nyine ibintu bigiye bitandukanye. Gusa ariko mu kwihanganisha umuryango we, ikindi tuvuga ngo may his soul rest in peace kabisa. Si gusa kandi nayanga nuko kuko umuguru umwe uheruka gufata yavugaga yuko hari icyangombwa kiri kubura kugira ngo umubiri we ugezwe mu Rwanda, bitewe n'uko nyine icyo cyangombwa cyari kiri iyi porosesi bakiri kubishaka. Gusa nk'uko bivugwa n'abavandimwe biwe, bigomeza gutangazwa yuko na Leta y'u Rwanda yabafashije kugira ngo byorohe nyine kuba bagirana diru na Rwanda ya kugira ngo babe babatabara bageze mu Rwanda. Nuko byifashe rero muri entertainment yo mu Rwanda, nabyo ibintu biri kubaho mu iminsi ari ibintu navuga yuko biri kugaragara neza cyane, ari ibintu byasaba cyane. Gusa ariko nyine niko mu isi bigenda, niko navuga kubera yuko twese ariyo nzira. Nk'uko nari mbivuze mbikomoje mu kanya gatoya gashize, navuga ngo may their soul rest in peace. Imana ibakire mu bayo.